isengesho ry'umunsi, isengesho ry'ubuhanuzi. Uri kumwe na Prophète Ndahimana Claude nk'uko bisanzwe buri gitondo ku gicaniro cy'ubuhanuzi. Mpawe ubutumwa utangaje bw'ubuzima bwawe. Ndagira ngo ujye mu mwanya wo gusenga, tuganire n'Imana mu mbaraga z'Umwuka Wera. Uyu munsi ku itariki 29 z'ukwezi kwa gatanu 2024, kuri uyu munsi kwa gatatu, ndagira ngo nsengane nawe hari icyo Uwiteka avuze. Mu gihe nari ndimo nsenga, mpabwa ubutumwa bukomeye kugira ngo mpanure ku muntu wese turi bubane kuri kino gicano cy'uyu munsi, ngo mubwire ngo Uwiteka arakuvuganiye, Uwiteka arakuburaniye, Uwiteka arakurengeye. Ayo magambo atatu niko nayumvise. Reka dusome ijambo ry'Imana muri Matayo ibice 10 umurongo wa 20. Ijambo ryavuga ngo, kuko atari mwe muzaba muvuga, ahubwo ari umwuka wa So uzabavugisha. Haleluya! Kuko atari mwe muzaba muvuga, kuko atari mwe muzaba muvuga. Numvise Imana igiye kuvuganira. Imana ifite inzira nyinshi yakuvuganiramo, Imana ifite inzira nyinshi yakuburaniramo. Danieli baramugambaniye bategura intare zigomba kumurya, bamusiga icyasha, bamuvuga nabi ahantu atagombaga kuvugwa nabi, yisanga mu rwobo rw'intare. Ariko Imana ibwira intare ngo ntimugomba kumukoraho. Imana ikuvuganiye mu buryo ibyagombaga kurangiza bitari bugushobore. Ndasenganye nawe muri uyu mwanya kugira ngo Uwiteka akore imirimo ikomeye. Gideyoni yatumye abatasi arababwira ngo nimugende munyumvire iby'abanzi bacu bavuga. Amwagezeyo ngo yumve undarotore indi nzozi, aramubwira ngo nabonye ihema ryacurigwa kandi mbona inkota hejuru. Uwamusobanuriraga aramubwira ngo uwo ni Uwiteka na Gideyoni. Imana yatugabije Gideyoni n'abanzi bawe, Imana ishobora kubateza inzozi. N'abashaka kunaniza Imana ishobora kubateza inzozi. Ishobora no kohereza marayika wayo ntiwafashe iminwa y'intare. Ndimo ndasenga kugira ngo wakire aya mavuta yo kuburanirwa n'Uwiteka, wakire aya mavuta yo kuvuganirwa n'Imana. Imana imaze kwambutsa Abisiraheli inyanja, bageze hirya y'inyanja, bamaze kwambuka bageze hakurya. Bibiliya iravuga ngo ingabo zo muri Egypte zimwe zirabakurikira ku magare, izindi zisigara inyuma zitaruye. Ababakurikiye ngo amagare yabo acika inziga, ngo atangira gukubuka, ngo agenda bigoye, ngo abari hirya y'uruzi noneho ngo icyabaye kuri bo ni iki? Ngo ni uko bavuze ngo Imana y'Abisirayeli irabarwanirira, irabarengera. Ndimo ndasengana nawe muri kino gitondo kugira ngo ukomere, kugira ngo uhagarare mu mavuta adasanzwe, kugira ngo kwizera kwawe gukomere, kugira ngo kwizera kwawe ntikunyeganyizwe, kugira ngo ibyari bukunyeganyize ntibikunyeganyize, ibyari bugutsinde ntibigutsinde. Mu izina rya Yesu rihambaye, hari igihe bishobora kubaho mu isi y'umwuka, igitero kigahaguruka. Ariko ijambo riravuga ngo ahari bazahaguruka, ariko sinyuze aho bahagurukije.
bazagutera mu nzira imwe, batataniye mu nzira zirindwi. Hari ubunama bw'abadayimoni Imana iburijemo, hari ubunama bw'abadayimoni bugutandukanya n'imigisha yawe, bugutandukanya n'akazi kawe, bugutandukanya n'iby'agaciro. Ariko Uwiteka arahagurutse, lapili fo lakini azalimanda la fo mujye nahanura kuko ntegetswe. Mbonye imbaraga zikomeye, mbonye marayika waje ku ifarashi, mbona aje yirukanka, mbona afite inkota ndende cyane, kandi iyo nkota ariho umuriro. Uwiteka arambwira ngo ninkubwire ngo komera, kuko Uwiteka gukomeje. Hagarara kuko Uwiteka guhagarikije. Ugiye kurira amarira y'ibyishimo kuko Imana irakurengeye, irakuvuganiye. Imana yamahoro iguha umugisha, reka ukomeze ugubwe neza mu mwami wacu Yesu. Imana iguha umugisha. Haleluya, tera haleluya zirindwi waciye kuvuganirwa n'Imana, kurengerwa n'Uwiteka. Izo ngabo zari zigukurikiye amazi arazimize. Urakomeje, ugiye mu gihugu cy'isezerano mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Data urakoze, kugize neza. Amen. Imana iguhe umugisha, ugire umunsi mwiza. Ukeneye gukomeza kubana natwe ku gicaniro, Imana iguhe umugisha. Ndasenga uyu muntu utajya uhwema gusharinga ubutumwa, kubushyira kuri sitati ya WhatsApp, ndetse no gutumira abandi, kwemvita abandi bantu. Ntutinye, kuko Uwiteka akuremeye ubuhamya bukomeye, kandi imigambi y'ababisha bawe ntabwo izahama, ntabwo izagushobora. Imana y'amahoro ikomeze iguhe umugisha. Gubwe neza, vuga ngo ndi umwe mu bo Imana ivuganiye, ndi umwe mu bo Imana iburaniye. Imana y'amahoro iguhe umugisha. Shalom.